Turkeye ifite byinshi yagashwanira na Misiri ariko ku bantu bari macuwa nka Recep Tayyip Erdogan ku bantu bari macuwa nka RCC ku bihugu bikize bishobora kureba bigasanga ugiye kirageze ngo biyarenge biyarenge nacyo kintu n'igisubizo nenda kuguha bakavuga ati ibi ntacyo byatugezaho komeza game yawe hariya komeza game yange hariya ariko ibiduhuza byubaka ibihugu byacu byombi tubigereho icyakabiri nasozerezaho no kuvuga ngo ariko cyo kugitekerezwa bazari sesengura byagorana kubona ibimenyetso bashobora kureba bino genda cyeka kino ntambara ya Israel ishobora kuba yera irimo gutera bino bihugu bifite imbaraga gutekereza kabiri bakavuga batari ko sha urango ka Hamas kazengereze kirya gisirikare amezi 9 aida bikitwa kuzengereza Israel bayizengurutse cyangwa bikitwa kuyiveye ukavuga bati dupfe nk'abandi ino ntambara ikazashikira kimeze nk'ubwihebe mu zindi mbyiruko zahandi bavuga ati twebwe turarya tugasinzira muri Gaza rero birimo kubaberaho twebwe turi iki ko turabanye Palestina twembi bari bakomeza gushira abonye dushire twese wenda ikaba nabwo ari urugamba rwazi ko atatsinda kuri Israel Israel ikaba yakoramo rero yakoramo ibitero byo kuvuga ngo tuburizemo tutarangara kuri West Bank maybe nkuko twarangaye kuri Gaza akava akarambaraye ikaba itangiye operation zo gushaka gusenya indi mpamvu yaturuka muri West Bank yitunguye nkuko yatunguwe hariya kibbutz nicyo mbibona zishobora kuba operation preventive zo kubuza yuko West Bank ivuka imbaraga nkiri muri West Bank nkiri muri Gaza cyangwa bagaza aba West Bank nabo bakabikora bagira ngo bivune Israel bavuga bati dupfe twese dusangiye igihugu dusangiye n'amaraso ibyo byose birashoboka kimwe nuko bishobora no kuvuga ngo reka bagabanye imbaraga za Israel izo yashyiraga muri Nos kuri Liban na Syria muri Golan umubiri wa bitwa bya Golan tuzigabanye zisandare no muri West Bank noneho abanyagazawi baruhuke nabonye Misiri kimwe mu bihugu navuga wenda ko ku mugabane wa Afrika kifite ijambo rinini ariko no mwisi no muri politiki y'abarabu ni igihugu kinini ni Marshal Abdel Fattah RCC wa Misiri wa Suwedi CPT Erdogan wa Turki binavuga ko kino gihugu cyaba kiri kugenda gitera umugongo gakiye gakiye otanu uko kwihuza cyangwa se kwishyira hamwe kwa Misiri na kwa Misiri na Turki hari cyo bivuze kunambara iri kubera mu burasirazuba bwo hagati birashoboka abirashoboka ntago mperuka gusoma bibiliya bavuga ko hari umwami umwe niba ari Herode ngo nande bari Pilato ngo batumvikanaga ngo batumvikanaga yego ntago kubera Yesu ngo baza guhurira mu nama avuga ati kubera uyu mugabo agiye kubambwa ino context ibahuriza ibahuza batagomba guhura yego abantu bajya bavuga ati context zihuza abantu batumvikana wenda ntabwo Turkiye ihangana neza icyamaso kumugaragara na Misiri ariko nizo puissance militaire zikomeye mu bihugu by'abarabu Russia babambe Egypt na Turkiye nibyo bihugu bifite igisirikare gikomeye Misiri ifite igisirikare cya mbere muri Afrika gikomeye Turkiye mu bisirikare 10 bikomeye ku isi yego wenda Misiri ntabwo yazamo mu ku isi so icyo nshatse kuvuga ni iki rero nuko iyo urebye nka context ebyiri ubona ko uriya mu president Mohamed Morsi wish do wa wapfire mu mabuso Marshal Haftar yakuyeho yari afitanye umubano ukomeye cyane na Recep Tayyip Erdogan wa Turkiye yego Turkiye rero isa nk'iyakomeje kubana iyo ntimba yo kuba yeguriya no umukiye ukomeye mu bihugu by'abarabu afite ijambo rikomeye nka Misiri ariko kandi ubutegetsi buri muri Misiri bwa RCC bwishe inshuti ya Turkiye yego kandi hagara ubucuti personnel icyo gihe bari ubucuti bugendeye kuri ideoloji ni ideoloji kuko utazanabona na Misiri itarimo kwisuka mu ntambara ya Israel nuko umuntu Misiri yakuyeho umuntu RCC yakuyeho ubona ko yakuyeho Mohamed Morsi yari inshuti ikomeye na Hamas yego urumva mu yandi magambo Hamas n'ishyaka rya Mohamed Morsi bagenderaga ku mahame ibyo bita Muslim Brotherhood refere Muslim bivuze ngo rero nibyo Misiri bona yigira icungira hafi intambara yo muri Gaza yanze kubafungura n'umupaka hariya kuri Philadelphia nayo hose ariko ibivuga itibasha mwe muri hakurya nta rukundo mufite ubutegetsi bwanjye n'ubundi mwambukiye ahangaha ama miliyoni yanyu mwazana ideoloji zanyu za Frere Mizirima muracyafite amertime cyangwa se akantu kakabarya ka Mohamed Morsi kuko Mohamed Morsi yari kuyobora Misiri
Misiri shaka ibiri byose ari bishoboka. Icyo ni kimwe turaho ngaho. Kubirebana na Israel n'ambaro muri Gaza ntabwo Recep Tayyip Erdogan asa nkaho birebana ho neza na Misiri. Misiri sanka ibirebera kure. Tujye muri Libya. Uri ambere yo kintambara ya OTAN n'abanyaburayi bakuraho Kadafi hariho initiative y'igisirikare cya Misiri gukuraho Kadafi. Cyonyine. Bangwa baravuga ngase ngo igisirikare cya Misiri cyari gushobora cya Libya cyari kugishobora cyakirushaga imbaraga. Ariko kukifasha nabyo ni kibazo. Igihugu kwifasha ikindi biragorana. Kuko n'ubwo rubanza kubwishyiraho udafite nk'abantu 50 mufatikanyije ubu wumva ari ikintu gishobora kugira amateka mabi ku bihugu byombi. Yego. Niba rero ako kantu kari gahari n'ubu karakomeje kuko Misiri bugira cyafasha Marshal Haftar. Iyo dispute niba nagusubije inyuma hagati ya Libya na Misiri mu myaka ya Colonel Muammar wayinyuriramo abadukurikiye niba nagusubije inyuma. Ni ikiganiro cyakwacyo. Yego. Ahahoraga ikintu cyo kutumvikana. Hahora gupinganwa mu bukungu kuko Libya yari ikomeye. Haba no kuba buri kimwe igihugu kiri kibona bakindi by'ubukeba. Erege bimubona by'u Rwanda no Burundi Rwanda na Kongo kiri iki bihugu byinshi bibaho yego buri za Burkina Faso zize zumvikana Cote d'Ivoire babyita syndrome de frère ntago Burkina Faso n'abayi Cote d'Ivoire bishobora kumvikana bange bashobora kwita abandi ngo muri abana bacu bari bati namwe ntimwatubyara nibishoboka no hagati ya Misiri niyo kimwe no hagati na Maroc na Algeria yego naho nyaho disputes nta na ambassade bafitanye barazifunze yego urumva so n'utuntu twinshi tuba hagati y'ibigo nk'ibi ngibi ubwo nuko nshatse kujya gusubiza nicyo cyoroshye kugisubiza gutyo sasa rero ibyo byatumye nubwo OTAN yashenye Libya ikisubirirayo ariko Libya yacitse mu bice bibiri ikiyobowe na n'urwego rwemewe na Roni ikiba Tripoli ndetse n'ikiyobowe naho biti Benghazi n'uriya mu Marshal Haftar ndetse gikavarenze umupaka wose wa Misiri. Ntabwo Haftar yafa gukomera hatari imbaraga z'igisirikare cya Misiri. Nubwo abanyamerika na Barusiya bamufasha. Aho no tujya tukavuga ngo Russia na Amerika bijya bigirana bigafasha umuntu umwe. Abantu bakabishidikanya ariko niko bimeze. Iyo babona bari ku maintaining inyungu zabo bombi barahuza. Barahuza. Rero hari igihe Haftar yasumbirije capitale ya Tripoli ayigabaho igitero. Ayigabye igitero nta myaka ibiri irashira urabizi ko Turkeye niyo yagiye ijya n'igisirikare cyayo bajya kwitambika ingabo za Haftar bazisubizayo. Ntubyibuka se? Iyo operation? Yego ndayibuka. Bigaragara ko Turkeye mu buryo bwihishe ihora ishaka ahantu Misiri ishaka gucengerera. Urumva ikagenda ikayivangira. Ibyo rero byo kimbirane rahari n'ubu baracyari ifite. Yego. Ariko haraho ibihugu bigera bikareba kuri intermittuels ibihugu byombi. Bakaba bavuga bati turebe kubitureba hari nk'abantu bigeze kujya mu Misiri y'abanyamakuru ngo kuko Misiri igitanga niba ari ibiganiro hari abanyamakuru bajya kuganira na RCS bo mu Rwanda barahari benshi sinzi ikintu kiye kibajyana niba ari umubano w'u Rwanda na Misiri sinzi ikintu bagendera ariko abanyamakuru benshi baziranye na RCS basangira ikawa baraziranye cyane abanyamakuru batandukanye tuziranye noneho ngo babaza abanyamisiri bati nk'ikibazo ikintu mutarabona mu buzima bwanyu mwanyu ni iki bati ntiturabona umuriro ubura mu gihugu cyacu kuva amajenerasiyo n'amajenerasiyo nta kupire elegitirike yari yaba muri Kayiro yego bati se byagenze gute ngo baza gusanga aya makuru niba ari ukuri basanga rukuru Turkeye yamaze gucomekana umuriro na Misiri ku buryo umuriro wa Misiri ugize ikibazo uwa Turkeye uhita ukora uwa Turkeye ugize ikibazo uwa Misiri uhita ukora no kukwereka ngo no gihugu byagirana icyo kintu kimeze nka kurwanira kubaka gatuza mu karere ndetse bimwe ibihugu bimwe bikabigenderamo nk'ibyo bya Misiri bya Libya byatsemo kabiri na Gaza ishobora kubimeze kuri yarabuze gitabara ariko ibihugu bisigarana icyo twakwita nka link ziri historique bigirana imigozi bihambira mu buryo bw'amateka ku buryo mu kubihambiranya kimwe kwikuraho ikindi bigoye nk'ubwo urumva iyo ni cordon umbilicale yavuga ko igize iteranyije abarusiya amana ko abanyamisiri nanyabaye kandi abanyakirere kuba batizanya amashanyarazi yego ni ikintu gikomeye cyane baze nka nk'ubu mu Rwanda na Uganda bavuga biti duhuze amapironi yego iwanyu bigenze gutya inganda zanyu zizahungabane iwacu bigenze gutya inganda zanyu zizahungabane Kongo bikagenda gutyo akarere bikagenda gutyo so dusubiye hariya rero Turkeye ifite byinshi yagashwanirana na Misiri ariko ku bantu bari macuwa nka Recep Tayyip Erdogan ku bantu bari macuwa nka RCC ku bihugu bikize bishobora kureba bigasanga ugiye kirageze ngo biyarenge biyarenge nacyo kintu n'igisubizo nenda kuguha bakavuga ati ibi ntacyo byatugezaho komeza game yawe hariya komeza game yanjye hariya ariko ibiduhuza byubaka ibihugu byacu byombi
tubigereho icya kabiri nasozerezaho no kuvuga ngo ariko cyo kugitekerezwa bazari sesengura byagorana kubona ibimenyetso bashobora kureba bino genda cyeka kino ntambara ya Israheli ishobora kuba yera irimo gutera bino bihugu bifite imbaraga gutekereza kabiri yego bakavuga batari ko sha urango ka Hamas kazengereze kirya gisirikare amezi 9 ka Hezbollah kazengereze isa amezi 9 urumufasha Hezbollah na Hamas ukashikubira ku mbaraga Misiri ifite urabona nta nakimwe kwijana ni 0000 kuri Turkeye nabyo nuko abarabo ntago bakina rero bashobora kuvuga ati Israel yabaye nk'intare yakutse amenyo urumva kuba Hamas yizengereje igihe kingana gutya natwaza afumyamo umunsi umwe tukareba ariko gusa ibyababaho ni ibintu batazi bagirwa amateka yabo yego ni Hezbollah n'ubundi ubaye nk'ukomozaho turi bwinje mu mukanya mbere yuko turi buze kugana ku musozo ariko tukiri ku mubano w'aba bategetsi bombi ari Marshal Abdel Fattah al-Sisi ndetse na Erdogan asa nk'uwahejeje inguni avuga ko Israel nikomeza ibikorwa nk'ibi iri gukora muri Hamas ashobora kwinjira muri no nambara uburyo bweruye Misiri nayo iri ku ruhande rwe cyangwa niki bitekereza ko mu gihe Israel abikomeje ibikorwa muri Gaza bashobora gushyiramo intervention ya military yabo nibyo nakubwiye yabagabo baganira kuriya ibyo basora kuri press release sibyo babavuze buriya bashobora kwibaza batari ko se ko twahuje umashanyarazi tuzageza ajya ngo duhuze igisirikare niba yaturukiye na Misiri bibe nk'ibendera rimurika rihuje igisirikare mu karere hariya erega bashobora no kuva muri za otani bakavuga ati dukore ubumwe bw'igisirikare cy'abarabu Saudi Arabia ikajya hamwe urumva ibindi bihugu za Qatar biragoye buriya Qatar imibereho yayo iragoye kwishyira muri izo nduruburi ibyo byose byashoboka kuko gutangira kubitekereza wenda bashaka kubitekereza uyu munsi bikazaba realize nabandi bazabasimbura kuko barimo kugenda banakura bariye ariko nta buze mu byukuri ko ari abaperezida batandukana bagarukiye ku tuntu tw'ubusabusa ako kantu nkubwiye ko kureba muri ijuru Israel ku buryo bo bazi ntabwo bari bufemerana n'amatakaza bakatakaganiriyeho bati bari abahungu bakomeze kubita bonye n'Israel turaho ngaho tureberera urumva twe ntacyo twakora ariko nakubwiye mu kanya ngo nubwo Turkeye yakwishyiramo na Misiri Israel yabarasa bibi cyane kandi nibwo bikomeye yego kandi Israel ifite inshuti nyinshi ntabwo bijya mu ntambara yonyine nayo ubushobozi bwa Israel hatarimo support ya West gahangana na Turkeye na Misiri ubushobozi bwabo bwite ubu ngo abantu barimo kubyibazaho nibigisirikare cya Israel cyakwigerera cya Misiri cyangwa kikigerera cya Turkeye ariko kuko Israel ari nuclear power ibyo biyemerera kuba nabo nyine utari ukuntu bagenda abiguru neke ntawe nabe kubwiye sijya mpinduka ku ijambo iyo ugifite arumeni kreye ntabwo nta upfa kuki ntabwo kisukirwa ntabwo kisukirwa yaye batanze rero niba hatari ba fanatisme ni bemere nyine kandi Israel ntekereza ko nabo batatekereza ku guhangana nayo ishobora kuba nka wini umwe akaba atashotora undi akaba atashotora undi umbaje ngo barwanye rero abantu bakabitaza ntabwo nemera ko Israel yapfa kunesha Turkeye na Misiri bishyize hamwe ibyo byose byatera ikibazo gikomeye nta bundi bufasha ariko simbo n'igi Israel zabo nta bufasha ifite namuhozi yaravuze ngo nayike namuhozi ubuganda yaravuze ngo nayike n'undi bakenera bazamubwira kandi ntabwo nuriya n'umugabo w'ingabo za Uganda ntabwo abakina kuko impamvu adakina ntabwo ni intambara gishwe twagiye tubona ibihugu birenga ibindi bikajya kuzirwanamo na UPDF yayitwara rero kava muri Afrika bakatera vive ikajya muri Middle East bagenda bakarwana yego ntabwo Israel izigere bayonyine mu ntambara kugeza iki zashira mugihe n'ubundi bano bategetsi bakuru muri diplomasi navuga yisi bari guhura niko muri West Bank n'igice cy'amajyaruguru ya Israel Hezbollah ikomeje kwibasira ariko by'umwihariko i West Bank ayise nka rumwe hariko niri kurasirwa mu cyane ikiri kuvugwamo ni ibikorwa bya gisirikare bya IDF naho igice cy'amajyaruguru Hezbollah ikabikomeje kukirasa cyane ngira ngo nabonye izindi misiri zirenga 60 na zingahe barashe mu uyu munsi history y'i West Bank hari ihurira n'ibi bikorwa bya Hamas harimo akantu gatoya ubundi aba Hamas ni abakeba bishyaka ngirango ni Fattah riri muri West Bank abadukurikiye buve ko West Bank ni igice cya Palestine kinini cyane icyo bita Cisjordania mu Gifaransa ni igice nibundi niyo Palestine i West Bank donc niyo Palestine iri uyu munsi iyo uvuze ngo na Gaza ihita yomekaho biragorana kuko ntabwo Gaza ihana imbibi na West Bank
umwe ari kunyanja Mediterane West Bank iri kuri Yorodaniya kugira ngo uve muri Gaza ujya muri West Bank bisaba gutraversa Israel cyangwa ukajya gusa guca mu Misiri ukajya nushakisha izindi nzira kimwe no kwanyura muri Siriya ukajya kuzenguruka na Liban so West Bank rero ko yaba makavuyo mbere bavuga ko ari akabazo kagaza ariko byukuri induru buri muri West Bank zibazindutse ijya Palestine as whole ni mu buryo bwa rusange kandi Palestine iragiwe nishyaka riri ku butegetsi iramara mu rwa mukuru wa West Bank kandi urabizi ko ibintu by'intambara ibintu byitirirwa igihugu ariko byototeye aho ubutegetsi buri yego capital so rero aho bihurira ni hehe nuko ashobora kuba hari abarwanashyaka ba Hamas bari stable bo muri West Bank kuko b'intambara itababereyeho nabishyaka rya Jihad Islamic byo muri kuko muri Gaza hategekwa na Jihad Islamic ndetse na Hamas ariko hari abantu babo bashobora guhungira muri West Bank bashobora kuba abarwanashyaka babo bahibera nabo bashobora kuvuga batadura igihe abanyegaza barwaniye bonyine reka nako dukore ututuntu tuzazengereza Israel duhere iburengerazuba no bahere burasirazuba mu yandi magambo bijya gusa n'ibyo wambazaga bya Misiri na Turkeye iyi ntambara y'Israel na Palestine kugenda imara igihe hari abandi bantu bazaveyuka Israel bavuga bati niba abantu muri Gaza nka karere kamwe babahangaye ku West Bank no muri Israel no muri Yerusalemu burasirazuba uwakora turi tuntu tukihagararaho eyda bikitwa kuzengereza Israel bayizengurutse cyangwa bikitwa kuyiveyuka bavuga bati dupfe nk'abandi ino ntambara ikazashyikira kimeze nk'ubwihebe mu zindi mbyiruko z'ahandi bavuga ati twebwe turushe turarya tugasinzira muri Gaza ari ibintu byo kubaberaho twebwe turi iki ko turabanye Palestine twembi bari bakomeza gushira bonye dushire twese wenda ikaba nabwo ari urugamba rwazi ko atatsinda kuri Israel ikaba yakoramo rero yakoramo ibitero byo kuvuga ngo tuburizemo tutarangara kuri West Bank maybe nkuko twarangaye kuri Gaza akava akarambaraye ikaba itangiye operasiyo zo gushaka gusenya indi mpamvu yaturuka muri West Bank yitunguye nkuko yatunguwe hariya kibutsi nicyo mbibona zishobora kuba operasiyo preventive zo kubuza yuko West Bank ivuka imbaraga nkiri muri West Bank nkiri muri Gaza cyangwa bagaza aba West Bank nabo bakabikora bagira ngo bivune Israel bavuga bati dupfe twese dusangiye igihugu dusangiye n'amaraso ibyo byose birashoboka kimwe nuko bishobora no kuvuga ngo reka bagabanye imbaraga za Israel izo yashyiraga muri North kuri Liban na Syria muri Golan umubiri w'abiri twa bya Golan tuzigabanye zisandare no muri West Bank noneho abanyagazawi baruhuke ariko ibyo ngibyo byose nuko ibisubizo byanjye shaka kuvuga ngo uriya mugabo nza fana Israel ibyo byose nukwikoresha nukwikoza ubusa nahoze mbona Netanyahu avuga ingabo ziri kuri uriya muhora wa Philadelphia hagati ya Misiri na Gaza yego na akace gafite ibirometero nka 12 kuko ni mayiri 9 urumva ambira Netanyahu abwira abanyamakuru ngo karimo ngo division n'igice division ni ingabo 10,000 division imwe ibigizwe n'ibingabo 10,000 ubwo urumva hafi 15 yego ibazi iyi ngabo za Israel zifite intwaro zimeze kuriya zirinze umuhora wa kilometero 9 ariko sha ntago byavamo yego ntago byavamo ariko umenye ko mino ntambara abarabu cyangwa abahamasi n'abandi ba Palestina bayungukiye mu buryo bwa politiki ku buryo bavuga bati niba Gaza itumye Espagne itwemera nk'igihugu Norvège Sweden n'iki bakaba babirebaho buriya dukomeje dukoresha penalty Israel ibi ikore na penalty muri Gaza muri West Bank antazabara andi mahanga nka 6-9 agira bari bari mu mibare yabo yo gukoresha amakarita atukura kuri Israel ari nabyo abanyamerika bwa Israel bati ni mucecekeje imbunda muri West Bank nibyo muri Gaza ntago murabikika ntago tubizi Palestine ishobora gusanga ivuga iti ntambabazi ntaheza hisi none nitudatera hejuru ntabwo uzaza kudutera hejuru reka twiyahure turebe ni suri nabyita kwiyahura ariko no kurwanira igihugu cyabo bakavuga ati niba abagazawi so far Hamas yitwa ibyihebe ariko iratumirwa ku meza CIA kicara n'abanyamerika bakicara ubwo surumva isura yo kuba yo association y'ibyihebe itaravuyeho cyane n'ese barabara bashaka kwicaza ku meza y'ibiganiro banavuga bati rero wenda reka dukomeze uru rugamba tuzagira batumara ubwoba na bya bigu twavuze by'ibyara bo bikomeye by'abarabu bishobora kuzatwumva reka na West Bank tutabibigwari Hamas kuko urumva
urugamba rwa Hamas rurangiye umunsi Hamas yadivuga tare ko ashaka muri West Bank ngo ndamuvanga ngo ngumura komeye twege twarwanya amezi 9 na Israel bora ho mwiyorosha ibiringite bigatuma nikora mobilisation nikora ukangura mbagaza na uko yigaruriye Gaza ishobano amatwara ashobano kwigarurira West Bank gusa Israel nayo urabizi idahinduye izina ngije idahinduye izina icyo giye West Bank yashya kuko Hamas na Israel ntago bizongera kuvuga rumwe bizarasana paka igihe zizashirira ariko bakora bahinduye izina yego ibyizi ntambara zo ziri mu gice cy'amajyagu ya Israel Hezbollah irarasa Israel igasubiza Israel iherutse kugaba ibitero nyango ni hagati ya tariki 25 na tariki 28 muri Liban ibitero ngo byarabibasiye site zirenge hafi 100 na Hezbollah yongeye kurubarasaho misile zirenga 63 na ni ndi ntambara nke dushobora kubona cyangwa ukomeza guhererekanya ibisasa aya ntayo nakubwiye ko ibihugu byo byuvuga imyato y'intambara n'iriya mitwenyeshya ntacyo babishoboye nesa rwasabye ndimbabaze niba Hezbollah arabagabo ni ba advancing nibise narabagabo ni wongera ba advancing kuri Liban binjire muri Liban ariko ntambara yo muri Hezbollah yo muri Liban na Hezbollah yo muri Syria igigabanywa ubukana nuko se nuko Hezbollah ibikorera ku butaka bw'ibihugu bitari ibyabo afete ntekereza ko haraho bagera ubutegetsi bwa Liban bwa Beirut bigakanda bugakomakoma nyamuneka mureke mutatu kuteza Israel yego tukarasana no kuri Syria nuko isena ikavuga iti nubwo hari harantu bananiranye ariko ndi mu gihugu cy'abandi bita Liban kandi ntabwo tubona ko ubutegetsi bwa Liban azisace duhanganye so Israel bigatuma igenda gahoro bigatuma kujya kuhinjira ibivogere butaka bw'ikindi gihugu ntagari kimwe na Gaza isena ifite imbari ko ikayicanga kuri Hezbollah kuko Hezbollah nayo ifite imbari ijya gukora ku isena ikayicanga amfete n'abacumbitsi bari aba Hezbollah ntagari abanyagihugu bari ban iyo baza kuba bari muri Gaza ari foru siri muri Gaza yagakora ibitangaza ntaho kuba bari muri Liban iyo ari abahanga bari muri Liban si igihugu cyabo sibo bagitegeka n'ubwo gifite influence yo kurwego hejuru ariko bishoboka bakaraba ari abashite bumvikana banarangwa no mu nzego z'ubutegetsi bwa Liban babamo hose bose babamo hamo ariko ako kantu kabura kuko ari bene igihugu baharanira kurwanira ikindi gihugu kitari icyabo ako kantu kazamo ikintu cy'intege nke cyane kandi urumva ntabwo cyabura nyine yego ntabwo cyabura urwanira ku butaka bwe n'urwanira hanze ntabwo baba banganya ubushobozi akantu ko kuvuga ngo turi ishyanga turi mu mahanga gashobora kuzamo ari ugutera nka Isere akagira imibare abanza gukora ari wo utera uturutse ku butaka butari ubwawe udatutagenga ukagira imibare abanza gukora nubwo afite uburego burenganzira n'abanyaribani bashobora kugira gute kubitekerezo bati kuko abantu nk'abanyari bari muri opposition basabye ko Hezbollah yabavira ku butaka kugira ngo bagire umutekano none se amajwi yose n'amajwi yo gukinisha nta majwi abakomeye yego ntabwo mbona ko rero hari have intambara ikomeye reka dusoreze kuri ingingo igihugu cya Jordani ari inyandiko nabonye mu minsi nk'ibiri ishize bigaragaza ko hari bamwe mu badiplomate bo muri Jordani baba baragiye muri Iran ndetse basa nko kubihuza ko kino gihugu cyaba kiri gutera umugongo Israel bitewe n'ibikorwa byabo cyangwa se n'intambara barimo muri kiriya gice navuga cy'uburasirazuba bwo hagati kuba Jordani yatera umugongo Israel hari icyo bishobora guhungabanya ku mutekano wabo byaba ari akaga gakobeye byaba ari akaga ku bwami bwa Yorodaniya bwamye bufite ambasade muri Israel bwemera leta ya Israel ibindi bihugu bitarayemera ku nshuro ya mbere ngira ngo nibo barabo bemeye ubutaka bemeye Israel ndetse mu ntambara y'iminsi 6 ntago Jordaniya yashatse kujyamo oya yayitandukanije nayo ariko Misiri yayibeshye Misiri yayibeshye kuri radio yuko igiye gufata Yerusalemu kuri radio yego Misiri yogeje intambara idahari yogeje intambara idahari Yorodani igira ngo nibyo ihita yisuka mu ntambara ngo Yerusalemu idafatwa itarimo isanga Misiri yayibeshye ikubitirwa hamwe na Misiri urumva so ntago mbona ko Jordani yisunze Misiri karaswa yakwisunga Iran babyarasirwa hamwe ariko nta n'impamvu Jordani yakwinjira muri ibyo ngibyo ikihe umutekano n'ukira gihagarara ifite ikaba yagiye hagati y'abarwana ikabunga ikagira gute ishobora no kujya muri Iran nko kubabwira ngo mureke gushoza ino ntambara mwenda kujyamo na Israel ntago izabahira cyane ko ibisasu buzarasana bizanyura hejuru y'ikirere cyacu bimwe tuzabizimya ingabo ziri hangaza abanyamerika n'abongereza zizabizimya ntituzazibuza ikaba yenda irimo jouer role yo guhoshura ya mwuka mubi kurusha ko yajya kuri axe yo kurwanya na Israel kandi ishatse kubyisukamo nayo abamwe barimo kuvuga yuko
buriya Israel hari proje bita ngo proje ya Grand Israel Israel ni ni tariri ya tubona hari imigezi ya Yorodani ngo nibitaka ngo ngane kandi muri Yorodani muri Israel yafata yego Israel gishaka no gufata yego so ntekereza ko inzego z'ubutasi za Israel zishobora gukorana mu buryarya zigashuka Yorodani kajya mu ntambara urumva kuko zafuse Hamas ngitere n'urugero ntabwo mbyemeza ariko birashoboka Israel ntago n'abantu batoroshye bashobora kohereza imyuka yabo muri Yorodani iyishyira muri intambara kugira ngo bateye kwinanga mu giye mo rero katuze dufate no dufata no iyo migeze ya za Efrate na hetu hagatirigarurire n'ubwo butaka dushaka ntabwo nze Efrate biri muri ntuzo ariko ni hafa aho ngaho simbiza iyo ntabwo nza herereye ariko ni kuvuga ngo Yorodania iramutse ishuswe ngijya muri ya ntambara niyo yakwishyura ibihembo byose byose bya Iran kuko biraturanye na biriya bisasu biratwa n'abahusi bo muri Yemen nabyo kandi bumve ko Iran ibashe kwegerana na Yorodania yaba ibonye kundi guta Israel yavuga ati tubari hepfo tubari muri Libani tubari muri Syria Israel akaba karashobotse Israel gasigaye rwa intambara yo gusenya aho hose kandi no rugamba batatsi n'abayisraeli ariko ntago byatuma Israel ituza gusa ntabwo Israel igira ubusaba gutuza kuko havutse intambara ihabyaza umusaruro buri yafashe yari azagorane muri Syria kwe intambara y'imisi itandatu ifata ubutayu bwa Sinai uretse ku bungu yabushubije Misiri ya ntambara y'imisi itandatu igenda ifata ubutaka bw'abarabu kubera Israel yagutse kubera intambara abarabu bayishojeho so rero Daniel ibizi byo byose igiye muri ako gakino bashobora kwitwara ubutaka bakayisenya urumva cyangwa igahora mu nduru buriya itekanye kandi nta mutegetsi nta muyobozi ushyira mu gaciro ujyumva ko yatuma abaturage bajya munsi y'amabombe angana kuriya kandi byashobokaga ko amabombe bayikinga gusa watubaza mu komantere ati niba Israel izaruhuka ifashe n'ubutaka burimo Yorodani imbarutsi zabiye amaherezo azaba yaya yego ntabwo tuyaza yego reka ari nako tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu mu byukuri mbashimira mwese mugira uruhare muri bino biganiro byacu abatera komantere aba liking aba sharing ndetse n'abakora subscribe mwese murabingenzi mu mugengo mugari wa Kivu News TV David Marshall reka mushimire urakoze cyane se mugeshe mushimire cyane abadukurikiye ubundi makuru n'ibiganiro byacu byo nakagaruka ku ngingo nyinshi zibanda ku mutekano politiki ndetse na diplomasi mpuzamahanga.